rw'itangazamakuru. Urubuga rw'itangazamakuru ni ikiganiro gicukumbura amwe mu makuru yatangajwe mu binyamakuru binyuranye mu Rwanda no hakurya y'amazi. Uru ni urubuga abanyamakuru batangiramo ibitekerezo hagamijwe gukora itangazamakuru byubaka. Urubuga rw'itangazamakuru, umusanzu mu itangazamakuru ry'umwuga. Tubifurize ibihe byiza mwese mudukurikiye mu kiganiro urubuga rw'itangazamakuru. Ni ikiganiro cha ARJ, Association Rwandaise des Journalistes, cyangwa se ishyirahamwe ry'abanyamakuru bo mu Rwanda, dutegura ku bufatanye na Institut Panos Grand Lac. Ndi Valentin Umuhire, ariko nkuko bisanzwe tuba turi kumwe turi babiri. Umunsi ndi kumwe na Ines nyina w'umuntu. Hari umuntu wari umbajije ngo ariko nyina w'umuntu, hari yarasomye ngo nyina w'umuntu. Ngo nyina w'umuntu bishatse kuvuga iki? Bishatse kuvuga umuntu uri irremplaçable, umuntu udashobora gusimbura mu buzima bwawe. Ubwo ni bibiri bishaka kuvuga. Ejo ndi naho ndi mu karere ka Bugesera. Umuntu w'umusaza arambwira ati ariko uriya mukobwa mu mukorana ikiganiro witwa Ines nyina w'umuntu. Atari kuri mukobwa ndamukunda. Nariko se ko ari umugati ari umukobwa. Ati ntacyo niwe ari n'umugore. Ega nduw'igikundiro Valentin. Niba utayibona ufite ikibazo. Sindizi ariko yansabye kubikubwira none. Arakoze cyane. Ndabivuze ndabizi ko dukurikiye buriya ubutumwa rero ndabusoje. Ni ikiganiro mudukurikira ku Isango TV ndetse n'amaradiyo dufatanya n'amaradiyo atandukanye y'ingenera mu gihugu. Harimo radio Isango Star, radio Ishingiro iri mu Majyaruguru y'u Rwanda, Energy Radio nayo iri mu Majyaruguru y'u Rwanda mu karere ka Musanze. Muradukurikira kuri Isango Radio, Ishingiro, Isangano yo mu Burengerazuba, radio Ruka iri mu Majyepfo, radio Izuba mu Burasirazuba, ndetse n'andi maradiyo hano mu mujyi wa Kigali harimo radio Voice of Africa, radio Authentique, radio Inkoramutima ndetse na radio Fine FM. Ayo maradiyo uko ari 10 ushobora kuba udukurikira, ariko turi muri studio za Isango TV. Uyu munsi ine ukwezi kwashize turi ku itariki ya nyuma y'ukwezi. Abantu barabizi ko mu kwezi kwa kane habaho icyumweru cyo kwibuka. N'ubundi rero niyo nsanganyamatsiko dufite uyu munsi. Turaganira ku birebana n'imyiteguro yo kwibuka ku nshuro ya 25 jenoside yakorewe abatutsi mu 1994. Abantu bari bamenyereye icyumweru cyo kwibuka, hari ibiganiro bitangwa, hari gahunda zisanzwe, ariko noneho kuri inshuro ya 25 habayemo impinduka. Icyumweru cy'icyunamo kuri iyi nshuro ya 25 habayemo impinduka nyinshi. Muri iki kiganiro turaza kureba ese izo mpinduka ni izihe, impamvu y'izo mpinduka ni iyihe, ese abanyarwanda barabizi, babifiteho amakuru, cyangwa se nabo izi mpinduka barazumva bate, bazakiriye bate. Ni impinduka zabaye rero, ariko si impinduka nyinshi cyane, cyangwa se gusa abantu naboze bisumba mu itangazamakuru yirebye abanyamakuru barabyanditse, ariko abantu kabona abantu bashyiraho za commentaires zitandukanye. Ese izo mpinduka abanyarwanda barazizi. Kugira ngo rero tuzatangire icyumweru cy'icyunamo, kwibuka byo ni iminsi 100 nkuko mubizi. Bitangira ku itariki ya 7 Mata bikagera ku itariki ya 3 z'ukwezi kwa 7, ariko tugira icyumweru cy'icyunamo. Ines yaravuze ati mu cyumweru cy'icyunamo byari bimenyerewe ko habaho ibiganiro, habaho ibikorwa bitandukanye. Ese bizagenda gute kuri inshuro ya 25? Ibyo nibyo tugiye kuganira kugira ngo turebe ese abantu babyakiriye gute, ese izo mpinduka abantu barazimenye, ese ari cyo zitwaye, ese ubundi biratuganisha hehe. Ibyo byose nibyo tugiye kuganira muri iki kiganiro. Twatumiye abantu batandukanye rero, kuko murabizi ntabwo ari twebwe tugiye twicara ngo dusesengure. Nagira ngo babwire abatumirwa dufite hano muri studio. Muri studio turi kumwe na president w'umuryango w'abahoze ari abanyeshuri barokotse jenoside yakorewe abatutsi, yitwa Gatari Egide. Mwiriho neza? Turabifuriza ikaze mu kiganiro cyacu. Murakoze cyane. Turi kumwe kandi na Dorothy Mbabazi, ni umunyamakuru wa Radio na TV1. Mbabazi wiriweho? Wiriwe neza. Ikaze nawe mu kiganiro cyacu. Muri iki kiganiro twatumiye na CNLG, ariko ntabwo babashije kuza muri iki kiganiro live, gusa turaza kumva bimwe mu bitekerezo mu makuru batanze ubwo bakoranaga iki kiganiro n'abanyamakuru batandukanye bababwira kuri gahunda yo kwibuka ku nshuro ya 25. Ngira ngo ni ikiganiro twagiranye na CNLG, iyo mvuze ngo twagiranye nuko nanyu ndi umunyamakuru birumvikana.
niyo mpamvu ngira ngo nahera kuri Dorothe Mbabazi, ngira ngo nawe iki kiganiro nk'umunyamakuru mu bamwe mu babikurikiye mu babigejeje ku banyarwanda, izi mpinduka cyangwa se ukwibuka ku nshuro 25 nk'abanyamakuru mwabibonye mute? Ukuntu twabibonye urabona hajemo impinduka, ntabwo bizakorwa nk'uko byari bisanzwe bikorwa. Twari tumenyereye ko kuva tariki ya 7 kugeza ku ya 13 hatangwa ibiganiro, abaturage bakitabira, business zigafungwa, nta mirimo ikomeza. Ariko ejo bundi muri polisi hari ibiganiro polisi igirana n'abanyamakuru ndetse n'inzego zitandukanye. Umunyamabanga nshingwabikorwa wa CNLG yarabisobanuye, aravuga ati mu buryo bwo kwibuka twiyubaka, murabona aho u Rwanda rugeze, ntabwo twafata kiriya cyumweru ngo tukigire ni icyumweru cy'icyunamo. Yego, aravuga ati hariya hagomba kubamo ibiganiro bibiri. N'ibintu nawe ngira ngo wari uhari niba ntibeshye, ni ibintu abanyamakuru bamubajijeho ibintu byinshi, baravuga batese ibiganiro bibiri mu cyumweru cyose bimeze bite. Yarabisobanuye rero, avuga ukuntu abaturage bagombye gukomeza ibikorwa byo kwiyubaka, ariko nanone ntibikureho ko bari mu cyumweru cy'icyunamo. Ari naho rero hazazira uruhare rw'umunyamakuru muri iki cyunamo tugiye kwinjiramo, kidasa n'ibindi twari dusanzwe tumenyereye. Hari izo mpinduka, hari ibiganiro bibiri, ariko hari ikindi kintu wari uvuze ngo business ubundi ko twari tubimenyereye mu gihe cy'icyunamo kuva ku itariki ya 7 kugeza ku itariki ya 13 ya 12 kuko gisozwa ku itariki ya 13 hibuka abanyapolitiki bazi ibitekerezo byabo. Ibiganiro birundi hajya nk'abi biganiro kuva kuri iyo tariki nyuma ya saa sita tugasanga abantu barahura. Nyine mwabyagiye muti mubona hari ikibazo biteye? Nta kibazo cyangwa iyo mubivuga nk'itangazamakuru nyuma yo kubyandika, kuko abaturage reaction zabaye zi abaturage urumva buri abaturage baba bari hariya. Ariko noneho abanyamakuru ngira ngo icyo dushinzwe ni ukumenyesha izo mpinduka no kuzigisha no kugira ngo abaturage bazumve. Niba CNLG yaricaye igasanga biriya biganiro bibiri koko ari byo bikwiye, hanyuma abakozi cyangwa se abafite business zabo bagakomeza bagakora. Nanone Dr Jean Damascene yaravuze ati niyo minsi ibiri y'ibiganiro ntabwo ari ngombwa ko business zose zifunga, uretse business z'imyidagaduro, utubari, tubyiniro two sintekereza ko tubyina ku manywa. Rero aravuga ati niba ari company koramo abakozi 25, kubera iki 15 wenda batakwitabira ibiganiro, noneho abandi bangahe bagakomeza bagakora. Niko yabivuze ejo bundi muri polisi. Ikiriho rero ni iki, abaturage ntabwo bahita babyumva ko kanya. Akazi kacu nk'abanyamakuru nako kubigisha, tukabamenyesha ibyavuzwe, tukabamenyesha izo mpinduka. Hakaba nubwo umuturage mushobora guhura akakubaza atari ko se kubera iki byahindutse, uramubwira uti ni mu buryo bw'uko abanyarwanda bakomeza n'ubundi bibuka ariko banakora imirimo ibateza imbere. Nje nuko nguko mbibona. Cyane cyane ko ari no kwibuka twiyubaka. Bwana Gatari, muri JARG mubona hari abakiga bakiri muri ARG, hari n'abandi mwarangije muri JARG. Mwebwe izi mpinduka mwazimenye ryari kandi mwazakiriye gute, mwaziganiriye hiki? Murakoze. Kwibuka muri rusange nta cyahindutse. Kugira ngo iyo uzemo impinduka abantu bumva ari ibintu byinshi byahindutse, nacyo gishobora guteza ikibazo. Warumbaje rero ko twabimenye, ni umuco. Iyo kwibuka bigeze, imiryango yacu ku 10 yibumbiye muri ibuka na JARG irimo, akenshi tugira uruhare mu gutegura kwibuka. By'umwihariko no mwaka wa 2023 ihangane ngo muce mu ijambo uravuze ngo nta cyahindutse. Kuki uvuze ko nta cyahindutse kandi nyuma uko twakoze icyumweru cy'icyunamo umwaka washize n'uyu munsi ngira ngo Dorothe yamaze kubivuga, kuki uvuze ko nta cyahindutse?
navuze ngo iyo uvuze ngo impinduka ni mu bwinshi umuntu ashobora kumva ko ibintu byinshi byahindutse ariko hari byahindutse ni ikintu kimwe gusa icyo abantu bavugaho cyane nicyo n'ibiganiro umwaka ushize hatanzwe ibiganiro 3 uyu mwaka hazatangwa 2 numva ko niyo mpinduka numva hano twavuzeho hari ibindi byavuzweho kwibuka bizabaho nibyo navuze ahubwo uburyo bizakorwa yenda nicyo niho warimo impinduka mu buryo byari biteguwe muri organisation n'ibindi mwamwe rero twabimenye umuyobozi mukuru wa CNLG yagiranye inama n'abahagarariye imiryango yose ku icumu atumenyesha muri rusange uko icyunamo giteguye tutangaho ibitekerezo tugira n'ibyo twumvikana tugomba gushyira mu bikorwa nk'abacitse ku icumu nk'abahagarariye abandi iki kiganiro cyabaye niko twakimenye mwabyakiriye gute kuko hari ikintu abantu benshi bagarutseho ni iki cyo kuvuga ngo ubishatse ntabwo ari ngombwa ntabwo ari ubundi mu bindi bihe byatambutse mu biganiro wasangaga ku mudugudu bahamagara bantu bafite za mikoro z'indangururamajwi twitabira ibiganiro tugende abacuruza bakaba bafunzeho muri ayo masaha aho ngaho muri uwo mudugudu ibiganiro biriho biba ariko ubu ngubu ntabwo ariko bizagenda iki ngiki cyo kuvuga ko umuntu ku bushake bwe ari we uzitabira ibiganiro mwabyumvise gute mwebwe kuri twe n'ubundi kwibuka ntabwo byakabaye ari agahato kuri twe nk'abarokotse jenoside yakorewe abatutsi iki gihe rero ni igihe cyiza cy'igipimo cy'imyumvire y'abanyarwanda ni ukuvuga ngo ngira ngo na serivisi twabiganiyeho twanagiranye n'inama yihariye nka jeje n'abanyamuryango mu nteko rusange y'abanyamuryango executive assembly yaje kubisobanura iyo principe uvuga ngo tumaze imyaka 25 twibuka jenoside yakorewe abatutsi abantu bazi iyo gahunda bazi ko tugomba kwibuka bazi ko bagomba kuyitabira kubashyize ku icumu bo twe ntabwo twibuka ku minsi iyo wibuka uwawe iyo wibuka ibyatubayeho nabyo ndavuga ko nyuma hari uburyo bwo kwibuka tugomba gutandukanya burya harimo ibyiciro byinshi ariko kuri iki gihe twebwe twabyakiriye nta kibazo kirimo ibiganiro byateguye biri ku rwego rw'igihugu ikizaba kuri 7 cyangwa ikizaba kuri 9 itariki ya 10 biramutse abaturage babyitabiriye neza n'inyigisho zigatangwa neza icyambere cyaba inyigisho z'aba misiri zirahagije noneho ikindi tubuzi kandi nta kizahindukaho kwibuka ku misozi niba nshaka kuvuga aho jenoside yagiye ibera ku buryo bwihariye kwibuka gutegurwa n'imiryango yacu ku icumu mu buryo bwihariye kwibuka mu miryango yacu niba nshaka kugarukaho nta kintu na kimwe cyahindutseho wibuka akavuga ati yewe ibidufasha mu muryango wacu nuko tubanza misa arabyemerewe wibuka akavuga ati twebwe tuzabanza ukora urugendo wenda ku gasozi k'iwacu tumara amasaha angahe tuganira amateka yacu nta kintu cyahindutseho ariko ino gahunda y'iminsi 7 numva yuko kugira ngo ibintu birusheho kuba byiza nta kibazo kirimo murakoze ntabwo ndi kubyumva birumvikana ko hari umwihariko uravuze uti twebwe nk'abacitse ku icumu hari uburyo twibuka ntabwo twibuka ku matariki ariko kuba abantu baramenyereye ko hari ibiganiro bitangwa ndibuka ko wenda mu kanya kwanga bw'ibimane badufasha baraza kudushyiriraho ikiganiro umunyamabanga nshingwabikorwa wa CNLG yagiranye n'abanyamakuru abisobanure neza ariko kuba umuturage avuga ati ko twatuzi ko icyuma cyo kwiruka kuva ku itariki ya 7 nyuma ya saa 6 mbere ya saa 6 it's okay ariko nyuma ya saa 6 abantu barajya mu biganiro nyangomba bazi yabisobanuye uyu munsi bikaba bibaye bibiri bishatse kuvuga iki ntoze nibaza bishatse kuvuga iki bishatse kuvuga se ko imyumvire y'abanyarwanda yabarazamutse ku buryo buri muntu asigaye yumva ko kwibuka ari inshingano ze nk'umunyarwanda cyangwa nuko kwibuka bifite abo bireba kuruta abandi oya ibyo navuze ngo icyambere tuzi ko tugiye gukora icyunamo nk'igihugu cy'iminsi 7 icyunamo rero mu muco nyarwanda tuzi ko umuntu yunama icyunamo ntabwo ari igihe cy'ibyishimo ni igihe cyo gusubiza inyuma ukibuka
amateka y'igihugu cyacu, ukibuka abazize jenoside, ukibuka ibyo byose. Ibyo navuze ngo iminsi ibiri ni iminsi ibiri y'ibiganiro n'ubundi yari itatu. Ariko nibyo nyine navuga ngo kuri twe nk'abashyize ku icumu nabivuze ngo ntigarukeho, ni igihe cyiza cyo kureba igipimo cy'imyumvire y'abanyarwanda mu kwibuka jenoside yakorewe abatutsi. Noneho nyuma yaho umuntu tuzagira icyo dutangaza, yaba ari ukwegera CNLG, yaba ari ukwegera inzego zitandukanye, twavuga ngo noneho ko byajyaga bitegurwa gutya n'ubu byateguwe gutya, twifuza ko hakwiyongeraho ikintu iki cyangwa ko byateguwe bimeze neza, turabishima. Numva rero nta mpamvu y'uko wajya kuvuga ibitagenda neza cyangwa ngira ngo Mbabazi we ni umunyamakuru nawe umaze imyaka myinshi unakurikirana ibikorwa byo kwibuka jenoside yakorewe abatutsi, unareba uburyo bikorwa. N'uyu mwaka ngira ngo hari icyo abanyamakuru bagiye bavuga nk'uko bitekerezwa. CNLG kimwe mu bisobanuro itanga ivuga ko ubushakashatsi bwakozwe na CNLG bugaragaza ko 87.3% by'abanyarwanda bahinduye imyumvire ku buryo bitakiri ngombwa bamugani ko umuntu abashyiraho igitutu. Ngo nanjye nigeze kwandika inkuru imeze gutyo, nta mpamvu gushyira abantu igitutu. Jide aravuga ati ariko byagombye kuba ari umwanya wo kureba igipimo cy'imyumvire y'abanyarwanda. Wishingiye ku mpamvu CNLG igaragaza n'uburyo ubona abaturage, n'uburyo muganira n'abaturage, n'uburyo abantu babyakira, ubona koko ubwo bushakashatsi reflecting bugaragaza ukuri kw'imibereho y'abanyarwanda cyane cyane muri bihe tugiye kujyamo. Ukuri kw'abanyarwanda burya kuba mu mitima. Abanyarwanda nicyo cyiza kurusha abandi. Ukuri kw'abanyarwanda kubikwa mu mutima cyane kurenza andi mahanga. Gusa ikiriho cyo ubwo no kuvuga ko ibyo batekereza niba kwibuka niba bajyana nabyo, niba ntabwo wapfa kubimenya. Abanyarwanda buriya ibintu byabo byinshi biba mu mitima yabo. Ariko buriya gahunda zo kwibuka jenoside yagize ingaruka ku banyarwanda kandi zigaragara. Buriya mu bihe byo kwibuka njyewe nk'uko mbona nta muntu wagombye kuba abwira undi ngo ibuka, ahubwo buriya abanyarwanda nibo bantu bagombye gufata iya mbere, bakumva ko iki cyumweru tugiyemo kabone n'ubwo biriya biganiro bya buri munsi buri mugoroba kuri abazaga bakabakingisha n'ubwo bidahari, bagombye kumva ko iki cyumweru tugiye kwinjiramo ni icyumweru cy'icyunamo. Kwibuka ni iminsi 100 koko, ariko noneho iyi minsi 13 dufite ni 13 ni 7 iyi minsi 7 dufite. Ese niba nta muntu waje akamfungira ngo ningende nje mu biganiro, njyewe urimo gukora business nzi neza igihe turimo, niyo mpamvu navuze ngo iriya mibare yagaragajwe na CNLG nibyo, kandi ko iyo ubireba hanze ko urabona ko bigenda bihinduka ugereranyije nk'umuntu wari mu Rwanda muri 98. Ubwo 98 nge niho natangiye gusobanukirwa n'ibijyanye n'icyunamo. 98, 99 kuza kugera nko muri za 2000 na kangahe. Iyo ugiye kureba iyo myaka ukayigereranya n'ubu usanga ari ibintu bitandukanye. Mbere rwose wasangaga mu cyumweru cy'icyunamo koko mu Rwanda ari ibintu bimeze nabi pe, abantu barwaye mu mitima, abantu bameze nabi. Ariko uko imyaka iza kwa kundi habaho gahunda yo kwibuka tuniyubaka, hakabaho n'inyigisho. Mbere rega buriya na radio ntabwo zabaga zivuga mu cyunamo, niba mubyibuka neza habaga hariho amajwi y'akababaro, niba mubyibuka neza. Ariko uyu munsi niba habaho icyumweru cyo kwibuka, hakabaho inyigisho kuri radio, umuturage akigishwa, bariya bashinzwe isanamitima bakaza kuri radio bagatanga inyigisho, umuntu wakomeretse agakira bakagenda bamwigisha kuva mu buzima bumwe ajya mu bundi buhoro buhoro. Ndabona rero impinduka zirahari.
yego ntabwo nzi neza uko abanyarwanda bazaba batekereza mu gihe batajyanywe mu biganiro, ariko impinduka zirahari, ariko mu mitima ho ntiturimo kuhabona, gusa impinduka ziragenda zigaragarira mu bikorwa. Waruvuze ngo mu myaka yatambutse ngo wasangaga n'amaradiyo nta biganiro bihari. Uyu munsi uri umunyamakuru, iyo uganiriye n'abanyamakuru bagenzi bawe, ubona buri munyamakuru uyu munsi navuga ngo yiteguye kugira icyo akora ku gitangazamakuru cye kirebana n'icyumweru cy'icyunamo, kugira ngo twumve koko niba imyumvire n'imyumvire y'abanyamakuru n'uko bakora akazi kabo uyu munsi bihuzwa n'ibihe tuba turimo. Ngira ngo iyo witegereje nko mu cyumweru cy'icyunamo, inkuru nyinshi zandikwa cyangwa se no muri iki cyumweru gishize cyangwa se n'iki turimo mu bihe byegera icyunamo, ngira ngo murabibona abanyamakuru batangiye kujya muri gahunda y'uko mu gihe cyegereye icyumweru cy'icyunamo usanga inkuru, ibiganiro, ngira ngo urabona ko namwe iki kiganiro mwagiteguye, ugiye no ku yandi maradiyo usanga ibiganiro nk'ibi ngibi bihari. Noneho ikizakubwira ko bigenda biza, nkanjye aho nkorera usanga mu cyumweru cy'icyunamo barateguye bati ku wa mbere tuzakira abatumirwa banaba bazaba baganira kuri ibi n'ibi. Izo zose rero ni gahunda zigamije ko abanyarwanda bagenda bava hantu bari mu myaka yashize bagenda bahindura imyumvire. Abanyamakuru rero nabo ntabwo basigaye inyuma mu bijyanye no gutegura cyangwa se no kwinjiza abanyarwanda mu kwibuka n'ikitangazamakuru ribereyeho buriya. Abatumirwa bacu batangiye batwinjiza mu kiganiro, ariko reka sabe kubanga bw'ibyumba noneho badushyiriyeho umunyabanga nshingwabikorwa wa CNRG cyangwa se wa komisiyo y'igihugu yo kurwanya jenoside adusobanura neza iyi gahunda yo kwibuka uko iteye, kuko hari uko abantu bagiye babyumva, hari uko abantu bagiye babiganiraho. Kubanga bw'ibyuma niba bari tayari baraza kutubwira, ariko banza bataraba tayari. Ariko reka ngaruke ku kintu wavuze kijyanye no gufungura business. Twiyubaka, ariko se uyu munsi wavuze uti niba company ifite abantu 25 why not, cyangwa se kubera iki 15 batakwitabira ibiganiro abandi 10 bagasigara bakora. ubona iyo myumvire abanyarwanda bamaze kwigeraho, ese birashoboka cyangwa ni nko kubafungura urubuga bati n'ubundi byaratinze? Nibyo mugenzi wanjye Gatari yavuze ati babitubwira twarabyakiriye turabyemera, ubu icyo dutegereje ni ukureba ibizavamo. Urabona izi nizo mpinduka za mbere zigiye kubaho. Njyewe nkanjye ku giti cyanjye ntabwo natangira wenda ngo mbice intege, yego, ariko buriya CNRG ni urwego rurebera cyangwa se ruba ruzi cyane ibiri kuri tele, sibyo? Buriya ntekereza ko bagiye gufata uriya mwanzuro bavuga bati hari aho abanyarwanda bageze, reka noneho tugerageza ibi. Wenda no mu minsi itaha bazavuga bati mu cyumweru cy'icyunamo ubwo hateguwe ibiganiro 2, noneho reka noneho tuzashyireho kimwe cyitabirwe ku buryo noneho wenda niyo business izaba ifunze umunsi umwe mu cyumweru. Nanjye nk'umunyamakuru uyu munsi ntago naheraho ngo mvuge ngo bino bintu ese bizakorwa gute, gusa mbona mu miterere y'abanyarwanda y'ibintu atari itegeko nge mbona babyitabira cyane. Iyo atari itegeko, yego, iyo ntawe ubashyize, iyo ngo bagende nibwo bagenda. Niko mbibona pe. Iyo utaje ngo babwire ngo kora iki, ihutishe vuba vuba, mbona babijyamo cyane. Rero nge ndumva niteguye ibintu biri positive kurenza ko navuga ngo bishobora kutazaba byiza. Ndumva bizaba byiza rero. Mu bintu bikunze kugarukwaho mu kwibuka harimo n'abana bari bakiri batoya mu gihe cya jenoside, hari abari impinja, hari n'abari bafite imyaka kugera kuri 5. Uyu munsi n'abagabo bamwe bafite n'ingo. Ubona ubwo ndabaza perezida wa GIAG yo muganira n'abo bana,
uba ubona imyumvire yabo kuri jenoside, uba ubona babyumva baramaze kubyakira cyangwa haracyari urundi rugendo? murakoze. Ubu abana uri kuvuga n'urubyiruko uyu munsi ntabwo bakiri abana, abarokotse jenoside, abana barokotse jenoside yakorewe Abatutsi. sinatekereza ko hari n'abana barokotse jenoside gusa cyangwa se urubyiruko. Reka dufate urubyiruko muri rusange. Uyu munsi ejo nahoze mbwira abantu muri imyaka 25 buriya bifite ikintu bivuze, bifite ikintu bitandukanye na 23, bitandukanye na 24. Ntabwo ndi kudevika ikibazo cyawe, ariko ndashaka kugira ngo gisobanure neza. Bivuze ngo uyu munsi iyo tuvuze urubyiruko mu Rwanda ni imyaka 30, munsi y'imyaka 30, urengeje imyaka 30 buryo wavuye mu rubyiruko. ubu nawe waragiye. Yego bikira mara nyiri mu Bageze mu basaza. akatagasaza. Bivuze ngo ubwo no kuvuga ngo ufite imyaka 30 jenoside yakorewe Abatutsi yabaye afite imyaka 5, abandi bari muri iyo munsi y'iyo myaka, muri iyo myaka 25. ngira ngo wende cyangwa impamvu babuze abana nawe waragiye muri iyo 5 se ndoye muri mu rubyiruko muri 30 se urubyiruko ugiye na rubyiruko ashize imyaka ingana n'iy'urubyiruko. ni naho ngaho rero utaza kuvuga abana birashoboka. wenda bivuga mu buryo bubiri, nanone no kutemwa n'abaje mbere. Navuze ngo ni igihe cyiza cyo kureba igipimo nyine imyaka 25 kisobanuye. Imyaka 25 ubundi muri systeme zose zo ku isi ni imyaka ya maturité, ni imyaka y'ubukure ihagije. ntuburi umwana, ntuburi n'umusaza, ni igihe uba ushobora gufata icyemezo. Yego icyo warubaje rero cy'urubyiruko, urubyiruko kubera ko urubyiruko rufite imyaka 25 cyangwa se no hejuru, ubwo barakoze jenoside urumva ko ni guhera ku myaka 25 kuzamura hejuru. bazi jenoside icyo ari cyo. Ntushobora kuba warakoze jenoside utayizi. Utabizi waba ufite ikibazo cy'imitekerereze cyangwa cy'imyumvire. Ariko n'urubyiruko rwose mu Rwanda muri rusange, nta mwana, ntabwo imyaka 25 sinagomba ko namwita umwana, nta muntu w'urubyiruko utazi jenoside. Nimba aho yagiye mu ishuri basigaye babyiga mu ishuri, aho asengera bashobora kuba barabivuganyeho, aho aca hose abona inzibutso hirya no hino. Sinzi ko wabona inzibutso 15 ntumenye ibyabaye, ariko icyo nshobora cyane ni mu muryango. Yes, mu muryango bimeze bite? Ni ukuvuga ngo uko umuntu abyumva ni ishusho y'aho ataramira. Ubwo umuntu ahinduka icyo ni ukuvuga ngo nimba iwanyu batabyumva, nimba aho hose birirwa batabyumva, biragoye ko nawe wabyumva. Ni ukuvuga ngo iki rero ni igihe cy'umuryango, umuryango nyarwanda muri rusange, icyo babwiye abana babo, icyo babyirukanye. Impamvu ushaka kukigarukaho hano ni uko turi kubona urubyiruko rufite ingengabitekerezo. Mu Rwanda ntabwo bikunda kugaragara cyane kuko n'amategeko yacu ntabyemera, ariko hari ibikorwa biba ukabona yuko harimo ingengabitekerezo ya jenoside yakorewe Abatutsi. Ikigaragara ni hanze cyane, hanze y'igihugu, aho usanga abantu bafite ingengabitekerezo ya jenoside. Nk'umuryango wacu jenoside tugira ikibazo, turwaga ikibazo cy'ihungabana bigaruka no mu bana, turuma transgenerationnaire. Aho abantu twaganira ntangazwa no kubona yuko nabonye yuko n'ingengabitekerezo ya jenoside nayo ishobora kuba transgenerationnaire. Hari abana bari kuvuka n'ingengabitekerezo ya jenoside bayikomora kuri base. Iyo urebye mu Bubiligi harimo movements nyinshi z'urubyiruko, ariko rimwe na rimwe no kubivanga na politiki. Ugasanga niba umuntu atemeye iyo regime y'inkotanyi, kugira ngo yumve atangiye no kubihuza na jenoside yakorewe Abatutsi. Opposition ibaho ku isi yose, muri twese tubivuga na hari. Ariko niba uri muri opposition y'igihugu, wakaba ufite inzira yawe ya politiki yerekana ushaka kwibuka, ariko ntutangire kuvangavanga amateka y'igihugu no gupfobya jenoside yakorewe Abatutsi. Icyo yenda nacyo tugomba kukivugaho ku buryo bukwiye. Nagira ngo rero urubyiruko rurumva cyane na neza icyerekezo cy'igihugu, ariko ntabwo natinye kuvuga ko harimo n'urubyiruko rufite ntawe kutabyumva, barabyumva ahubwo bakanga kubivuga uko biri. ubwo waravuze uti niba bikomora ku babyeyi babo, cyangwa bikubona uko ni urubyiruko nyine, ni urubyiruko bafite uko bavutse, bumva ibitekerezo by'ababyeyi babo, ariko hagombye no kubaho ingufu zo kugira ngo abantu bereke ukuri.
sinzi ko umuntu yareka ese hari uburyo kugira ngo urwo rubyiruko rwegerwe rumenye ukuri kuko hari side munavuga uti arabivangavanga na politiki ashobora kuba yavukanye ngengabitekerezo yakuye mu babyeyi yakuye muri bene wabo cyangwa se yakuye mu muryango yakuriyemo kubera ko atakuriye mu Rwanda uyu munsi hari uburyo bwo kugira ngo urwo rubyiruko rushobora kuba rwarakuze noneho cyangwa rwaravutse rureba mu nzira itariyo hari uburyo bwo kurwegera n'uburyo bwo kurwa ukuri murakoze ngira ngo nacyo ubwo turanagihuza n'ibyo na mugenzi wanjye bavuga kwibuka ubundi byakora ari umuco ni ukuvuga ngo niba turi abanyarwanda jenoside yarabaye ikorewe abatutsi hari icyuho twagize mu gihugu cyacu ibyo nshaka kubivugaho rero ubundi nko muri ino minsi irindwi wenda tuvuge yo kwibuka by'umwihariko nyine nk'igihugu bavuga ngo igihugu tugiye kwibuka mu minsi irindwi icyunamo aho tubarizwa hose byanze bikunze ku mugaragaro hatanga inyigisho nziza zirimo kumenya amateka icyateye jenoside kumenya uko byagenze no kumenya ibyo twabikumira n'ubutumwa buvuga ngo abantu ntibahinduke barwanye ikibi ntabwo ubona yuko hari umuntu umaze imyaka 25 ubwo butumwa atarabwumva ni nacyo naravuga n'uvuga ngo ubwo ubuse ko tugiye kushobora 25 cyari umuntu ashaka kuvuga ubu turi ko tugiye kuvana ari ikiganiro cyo gushaka muri radio yari 10 yes nibyo bazavuga ubwo se izi radiyo zo iminsi 7 nitangira bagakora business nk'uko byari bisanzwe nabo hari message bazaba batanze ariko nakeka ko bitazaba ni ho ngo guhera ku itariki ya 7 kugeza ku itariki 13 wowe muri business yawe wategura iki nk'umunyarwanda koko ibyo nkabijyana so rero ndashimiye cyane nabonye itangazo rya Musenyeri wa Kiliziya Gatolika Archbishop atangaza yuko ku cyumweru hari gahunda yo kwibuka avuga ati hazabe misa ariko nyuma abanyarwanda bose baje kwitabira ibiganiro buriya abazi amateka ya Kiliziya mu Rwanda cyari ikintu gikomeye cyane kuba iyo message yasohotse byarego bitangaza ko ku munsi itariki 7 ushobora kujya mu misa mu gihugu wenda nk'ahantu 100 ugasanga padiri mu bivuze byuze ntaravuze ati abaroketse jenoside turabakomeje cyangwa se twibuke n'abazize jenoside muri abantu asabye n'iki byose ibyo rero nshaka kuvuga ngo ubwo ntanzigere ebyiri dukeneye kumva itangazamakuru ryahobeye gahunda yo kwibuka burya umuntu afite influence ikomeye cyane amadini ushobora gutanga icyigisho mu miliyoni minsi 7 ntuvuge kuri jenoside ubwo no muri business zisanzwe niyo ari muri management meeting yo ku kazi runaka muri iyo minsi 7 cyangwa ko hakwaye iyo mu mutwe wawe bizamo ukagira icyo utekereza kuri icyo n'icyo kivugaho numva rero inyigisho noneho ubwo namanutse ngiye mu miryango niba uzi ubundi mu buzima busanzwe niba uzi ko umuntu yagize ibyago akaba uzi ko ari igihe cyo kwibuka umuryango we umuturanye ubundi byagendaga gute nicyo dushaka kureba umuryango nyarwanda uri kwibuka ariko wa mugani atari itegeko ahubwo ari ubuzima busanzwe nk'uko abisilamu bagira iminsi y'igisibo ugasanga turabibubahira kandi ugasanga buri wese arabyibonamo nta kibazo mufite aba baturika bari mu gisibo nabo nagira ngo igihe cyo kwibuka igihe cyunamo by'umwihariko bibe umuco kurusha uko biba itegeko two gusoma amategeko n'amabwiriza ya CNLG ahubwo CNLG izajya gushiduka niyo itaba yabivuze buri wese aho ari mu rugo muri quartier mu kigo cye yabikoze ahubwo CNLG bari umuntu tureberera umucyo gusa bisanzwe icyo bivuga reka wa mugani twahoze tubivuga ariko reka gato twumve uko CNLG ibisobanura nk'urwego rukuriye cyane cyane ibijyanye no kureberera ibikorwa bijyanye no kwibuka jenoside ni komisiyo y'igihugu kurwanya jenoside ahangaha bibutsa ko ni ikiganiro umuyobozi wayo aherutse kujyana n'abanyamakuru ese iyi gahunda yo kwibuka kuri inshuro 25 jenoside yakorewe abatutsi bizakorwa bite reka kubanga bw'ibyuma nibe bari tayari batubwire cyangwa se badushyirireho umunyamabanga nshingwabikorwa wa CNLG hanyuma turagaruka mu kanya bababwiye yo kwitegura kwibuka ku nshuro 25 jenoside yakorewe abatutsi hari ibikorwa byinshi biteganyijwe wenda nahera no kubyatangiye
kamariho mbanza. Ibyatangiye ni ibikorwa bijyanye cyane cyane n'urubyiruko, kuko turifuza ko iyi kwibuka ku nshuro 25 Jenoside yakorewe Abatutsi yibanda by'umwihariko ku rubyiruko, kuko urubyiruko ubu ngubu nirwo rugize igice kinini cy'Abanyarwanda. Abagera kuri 70% ni abantu bafite munsi y'imyaka 30, 70%. Bivuze rero ko abari bakuru muri bo bari bafite imyaka 5, abandi benshi bari bataravuka. Aba rero nibo bakeneye kumenya amateka ya Jenoside yakorewe Abatutsi, ni nabo bagifite imyaka myinshi yo kubaho. Bivuze ko ni nabo bafite inshingano yo kubungabunga ayo mateka no kuyigiraho kugira ngo bafashe gukomeza gusigasira no kubaka iby'igihugu kimaze kugeraho. Niyo mpamvu rero urubyiruko twaruhaye umwanya wihariye. Kuva mu kwezi kwa mbere hari ibikorwa twatangiye dufatanyije na Minisiteri y'Urubyiruko ndetse n'inama y'igihugu y'urubyiruko bigamije kwegera urubyiruko rwo muri za kaminuza kugira ngo rushobore kumenya amateka. Hari ibiganiro bagiye bahabwa, ariko twanafashe ababahagarariye bava hirya no hino mu ntara, tukabazana i Kigali bagasura urwibutso rwa Gisozi, bagasura urwibutso ruri mu nteko ishinga amategeko rugaragaza uburyo urugamba rwo kubohora igihugu cyacu rwagenze. Muri buri ntara tukahavana abagera kuri 500. Ubu bivuze ko kuva mu kwezi kwa mbere kugeza ubu intara zose zohereje byibura abahagarariye urubyiruko bagera kuri 500, bose hamwe bakaba 2500 bashoboye gusura inzibutso izo nini zombi zo ku rwego rw'igihugu. Icyo kikaba ari igikorwa cyiza kinafasha ko nabo iyo basubiye aho batuye, aho biga, baba abavugizi bw'ayo mateka bamaze kubona. Ikindi gikorwa nanone dukorana n'urubyiruko ni igikorwa cyo kujya gusura ahantu hatujwe abakecuru n'abasaza bagizwe incike na Jenoside. Ubu ngubu hari uturere 3 batujwemo, ni akarere ka Bugesera, hari Nyamata, akarere ka Nyanza ndetse na Huye. Abo bakecuru n'abasaza n'abantu bakuru, abato muri bo barengeje imyaka 70, ariko umwihariko wabo nuko ni abantu batagifite umuntu n'umwe ubakomokaho, yaba umugabo, umugore, abana, akaba asigaye wenyine. Twifuje rero kubegera kugira ngo baganire n'urubyiruko, babafashe kumenya nabo amateka banyuzemo, uburyo babyitwayemo, nuko nubwo bahuye n'akaga karemereye ariko ntabwo kabaheranye. Iyo message babaha ifasha urwo rubyiruko nabwo kwiremamo icyizere no kwishakamo imbaraga. Turanifuza mu minsi iri imbere yuko urubyiruko rwazasura imidugudu yatujwemo abahoze ari abasirikare bamugariye ku rugamba rwo kubohora igihugu. Abo benshi muri bo bari bato, banafite imyaka ijya kungana n'iy'abajene bacu ubu ngubu, ni no kugira ngo bajye kwigira kuri ubwo butwari bw'abo bagenzi bacu bavanye ubumuga mu rugamba rwo kubohora igihugu, ari narwo rugamba rwatumye ubu ngubu dufite amahoro n'umutekano. Ni ngombwa rero yuko abo bantu nabo tutabibagirwa, nko kwibuka ku inshuro 25 Jenoside yakorewe Abatutsi, nabo tugomba kubatekereza by'umwihariko. Iki gikorwa tuzagikora mu kwezi kwa 5 kuko byabaye nk'aho umwanya wadushiranye. Ninjiye rero mu gikorwa nanone hafi yo kwibuka gato, turateganya nanone kuzagira umwiherero w'urubyiruko, umwiherero wihariye umunsi wose ku itariki 3 z'ukwa 4. Tuzakora umwiherero w'urubyiruko hano i Kabuga aho bita kuri Senetra. Urubyiruko nanone tuzazana abahagarariye abandi, ariko haze babandi batahawe ibiganiro muri iyi minsi ishize, bagira umwiherero wihariye, basobanurirwa amateka ya Jenoside yakorewe Abatutsi, banashobore kugezwaho iby'ingenzi mu gihugu kimaze kubaka muri iki gihe gishize. Ubwo ni ku itariki 3 z'ukwa 4. Hanyuma itariki 4 n'eshanu z'ukwa 4 tuzagira inama mpuzamahanga, International Conference. Ni inama mpuzamahanga izabera hano i Kigali, yatumiwemo abantu bagera kuri 600 bavuye mu mahanga.
ni abantu bagizwe n'ibyiciro byose, barimo abashakashatsi cyane cyane abagiye bandika kuri jenoside yakorewe abatutsi, ndetse n'abanyapolitike, ababaye abadiplomate n'abandi. Ibyiciro byose byaratumiwe, bakazaba abantu bagera kuri 600. Inama izamara iminsi 2, ibere hano i Kigali, izabera Rusororo ku Ntare Arena. Hanyuma yizamara iminsi 2 n'itariki 4 n'itariki 5. Ubwo icyakora birumvikana ko none mu byiciro by'abanyarwanda naho hari abazaza bagashobora gukurikira iyo nama. Urubuga rw'itangazamakuru. Urubuga rw'itangazamakuru ni ikiganiro gicukumbura amwe mu makuru yatangajwe mu binyamakuru binyuranye mu Rwanda no hakurya y'amazi. Uru ni urubuga abanyamakuru batangiramo ibitekerezo hagamijwe gukora itangazamakuru byubaka. Urubuga rw'itangazamakuru, umusanzu mu itangazamakuru ry'umwuga. Ni ikiganiro rw'itangazamakuru, mbibutsa ko mudukurikira ku maradiyo atandukanye ndetse no kuri televiziyo Isango Star. Turimo turaganira kuri gahunda yo kwibuka jenoside yakorewe abatutsi ku nshuro ya 25 cyangwa se ese buriya nibyo cyangwa ni ukwibuka ku nshuro ya 25 jenoside yakorewe abatutsi, kuko Kinyarwanda burya ari gicanga umuntu. wagira ngo ni jenoside yakozwe ku nshuro ya 25, ubwo ni ukwibuka bikorwa ku nshuro ya 25. Yes, murambabarira. Nabyumvise rero ubutumwa, murumva ko gahunda iteye, ngira ngo twayigarutseho cyane, ntabwo ari ngombwa tuza kuyigarukaho. Twahoze tuvuga ku ibiganiro bizabera mu mudugudu, kubera ko kwibuka bizakorwa ku rwego rw'umudugudu ndetse no ku rwego rw'igihugu, ubu ngubu harimo no ku rwego rw'uturere. Ariko buriya nk'uko bana bisobanuye kuri ariya matariki ntabwo abantu bose bizagera gutyo. Hari ibiganiro byagiye bitegurwa wenda ku byiciro byihariye, ni nayo mpinduka ngira ngo nayo umuntu yavugaho abantu wenda bashobora kuba bataratekereje, nk'uko umunyamabanga nshingwabikorwa bivuze, nko ku itariki 8 hazazirikanwa uruhare rw'itangazamakuru muri jenoside yakorewe abatutsi. Ese itangazamakuru ryagize uruhare uyu munsi rihagaze rite mu kubaka u Rwanda? Ku itariki ya 9 hazaba ikindi kiganiro, hari uruhare rw'umuryango mpuzamahanga. Nuvuga ngo ni ibyiciro byihariye, aho abantu abayobozi ba ambasade, imiryango mpuzamahanga, hakazaho n'abavuga rekijyana cyangwa se opinion leaders, imiryango itegamiye kuri leta, bose bakazagenda bahura n'abanyamadini ye, bikagenda bifite uwo mwanya. Ngira ngo Dorothy araza kubitubwira, ibyo bintu ntibizabera mu midugudu, ariko abanyarwanda bafite uburenganzira bwo kuzamya ibyo bintu. Uruhare rw'itangazamakuru ubwo niho nshaka kugaruka. Uruhare abantu bashobora kugira ngo wenda ikiganiro kiriro seti gusa cyangwa ku itariki 7 no ku itariki ya 10, ariko no ku itariki 8 kizaba ishobora kuzaba muri icyo cyumweru cyose. Muri icyo hazaba hari ibiganiro by'ibyiciro byihariye. Erega buriya kuvuga ngo ikiganiro kizaba ku itariki 7, ikindi kibe ku itariki 10, ntabwo ari ukuvuga ngo ni ikiganiro kizaba ku itariki 7 noneho ibindi bikorwa bihagarare bijyanye n'ibiganiro cyangwa se n'ibindi bikorwa zo kwibuka zihagarare, noneho zizongere zisubukurwe ku itariki ya 10. Oya, niba ku itariki 8 hari ikiganiro uruhare rw'itangazamakuru muri jenoside yakorewe abatutsi, itangazamakuru ryari rihari, tubanze tubirebe, ryari rihari. Hari abanyamakuru uyu munsi twibuka bazize jenoside yakorewe abatutsi, hari n'abandi babigizemo uruhare kugira ngo jenoside ibe. Ejo bundi twari mu nama y'abanyamakuru bitabiriye itorero, Dr. Usta Kayitesi aravuga ati mwa banyamakuru, umuyobozi wa RGB aravuga ati mwa banyamakuru, umunsi muzaba mutagihari tuzabibukira kuki? Urumva? N'uyu munsi rero kuba harashyizweho iriya tariki ya 8 y'uruhare rw'itangazamakuru muri jenoside yakorewe abatutsi, turarebamo abanyamakuru. Hari abatije umurindi jenoside iraba, bavuga ku maradiyo, bashishikaza. Urumva? Abo ngabo turababona nk'ibigwari kuko batumye jenoside iba. Urumva? Hari n'abandi rero bazize jenoside. Uyu munsi rero igihari ni iki? Uyu munsi uruhare rw'itangazamakuru ni uruhe? Ni rwa rundi, ni ukwigisha umunyarwanda ko niba
nk'uko wari uvuze uti niba hari ikiganiro cy'umuryango y'imiryango itegamiye kuri leta n'imiryango mpuzamahanga n'abambasaderi bazitabira, ese abanyarwanda bo ntibakwiye kubigiramo uruhare cyane rwose cyane, kuko ni ibiganiro biganisha ku kwibuka, kandi kwibuka ni inshingano ya buri munyarwanda. Ni ukuvuga rero ngo uruhare rwacu nk'itangazamakuru ni uruhe? Ni uko n'ibyo biganiro bihari tugomba natwe kubyitabira, na wa munyarwanda utabashije kubijyamo akamenya ngo biriya biganiro byavugiwemo iki, byari bigamije iki, ese twebwe biratwubaka gute nk'abanyarwanda. Ngurwo uruhare rero rw'umunyamakuru mu gihe nk'iki ngiki cyo kwibuka, mu gihe ibyo biganiro byose byagabanijwe, uruhare rwacu ni urwo kwitabira ibyo bihari, bidakuyeho ko n'abanyarwanda bandi bazabyitabira, noneho tukagira ibyo tuvanayo tukabizanira abanyarwanda batagiyeyo, bakabasha kumenya uko ibintu bimeze. Nuko nguko uyu mwihariko kugira ngo ubwo niho nawe ashaka kugira ngo duhoreke uyu mwihariko kugira ngo habeho ibyiciro byihariye, reka byita ibyiciro byihariye, kubera ko ubundi ibiganiro byatangwaga ku rwego rw'umudugudu, ari imiryango mpuzamahanga bitewe n'aho uherereye mu mudugudu, ari umunyamakuru, ari umunyapolitiki, ari umuyobozi w'amashyirahamwe, abantu batandukanye. Uyu munsi kuba haratekerejwe kugira ngo abantu mu rwego runaka bagire umwihariko wabo baganire uruhare rwabo, kuko ntabwo ntekereza ko abanyamadini iyo bicaye bonyine bakaganira bakiyeza, cyangwa se ejo bundi ugafata umuryango mpuzamahanga, turabizi nk'iyo ku itariki 11 z'ukwezi kwa 4 twibuka jenoside yakorewe abatutsi cyane cyane muri Eto Kicukiro, bikabera i Nyanza. Icyo tuba tuzirikana kenshi kuva byatangira ni uruhare rw'umuryango mpuzamahanga. Hari abatutsi benshi bagiye bicirwa hariya kubera ko batereranywe n'umuryango w'abibumbye, abari mu butumwa bw'umuryango w'abibumbye muri Minwari. Ese kuba uyu munsi nayo hariho kugira ibiganiro ku byiciro byihariye, abantu runaka bahuje umurimo runaka, bahuje ukwemera runaka, bahuje, ubona hari icyo bishobora gufasha mu kwigisha abanyarwanda no kugira ngo babakangurire cyane cyane kugira ownership, cyangwa se nk'uko bavugaga kugira kwibuka ibyabo. Ejo bundi mu myaka 5, 2, 3 nase n'ejo wamugana ntibizabe ngombwa ko yubishyira abantu ahubwo izatungurwe no kubona abanyarwanda ubwabo bavuga batari ku cyiciro n'icyaka. Murakoze kugira ngo byane bikunze dukeneye kubona itandukanye, kandi bizakunda itandukanye. Nashaka kuvuga icyo wavuze, nubwo tuvuga ngo hazaba ibiganiro bibiri, bivuga ko bizabera ku midugudu, nuvuga ngo ni muri community hasi mu baturage, ariko biriya byiciro byose uvuze ntabwo ari reba ntabwo ku giti cyane, ahubwo ibiganiro byiyongereye cyane, kandi noneho bisa nubwo twavuze mu hategeko ririmo bisa nkaho ari itegeko. Hari icyo mwavuze, ibigo bya leta bigomba kwibuka nk'uko leta byanze bikunze ku kazi tuzibuka, kandi mu buryo buteguwe neza. Bavuze civil society, najeje muri civil society, ubwo nabo ngomba byanze bikunze kwitabira nka perezida w'umuryango nabo wigenga. Ndi umukristo, amadini afite igihe azibukira, nabo tuzibuka. Ubwo abaye hatatu navuga ngo rero harimo henshi. Ubwo ntabwo navuze aho nkaje nibukira Isonga ya Butare, niho nabo kuki naho tuzibuka umunsi wacu wo kwibuka tariki 27 mu muryango dufite ko twibuka. Muri JIJ twateguye kwibuka ku itariki zingahe, itariki 10 z'ukwa gatanu. Nagira ngo mbabwire yuko ntabwo niyo namubwiye ngo ntabwo seneze tugiye kwiha inshingano yo gukontorora kwibuka n'ibikorwa byo kwibuka, bajya kugira gute ntiyabishobora. Kwako kwibuka bigiye kuba by'abanyarwanda bose, byanabaye by'abanyarwanda bose, buri wese afite uzabitegura, ahubwo icyo dupfa nuko abantu batazatanga. Ahubwo none itandukana nashaka kuvuga ni twebwe abakoze jenoside twabonye itangazamakuru rituvugiriza induru batwica, ariko nubwo abantu benshi bavuga RTRM, ariko hari na Muhabura harashoboye kugira Imana. Hari abantu bagiraga Imana ukwishana nk'akaradiyo, umuntu washoboye kwishana n'akaradiyo akazayashyira kuri Muhabura,
yamenyaga aho inkotanyi zigeze akagumana icyizere cyo kubaho uwaba ufite RTL mu nubwo y'ihungana na Radio Rwanda y'icyo gihe baba bakubwiye ko rwose n'agasigaye kose gashize n'ibiki byose yarapfuye so iki gihe n'amashaka kuvuga ngo mu kwibuka nk'itangazamakuru turashaka kubona difference ndashaka kumva wa muntu wumvise ibyangeze itandukana n'azumva noneho na Valanda niyo tandukana ushaka kumva umuntu azumva itangazamakuru yo itangazamakuru ngo agume mu mutwe afite itangazamakuru ryahahise oya n'iryahahise nabonaguye ko byari bibiri yarabirahumurizaga bitanga icyizere hari n'ibyabwiraga abantu ko bagomba gushira iyo nashishikariza abandi kubica na nyuma yaho rero niko bigomba gukomeza iyo ntabwo n'ubu ntabwo n'ubu ugiye nibyo nabuze mvuga namwe na rimwe usanga na media yacu abanyamakuru muri nefere cyane niko tugomba kumenya izo ubona aho kutubaza wowe tubona uti itangazamakuru ryacu cyane cyane muri gahunda impamvu ubuze nayo ni muri civil society itangazamakuru n'imiryango itegamiye kuri leta tugomba kuguma turi netre ariko se netre imbere y'iki aho tutazagera n'aho tuba netre upfobya jenoside nawe twumve ko ari uburenganzira bwo kuyipfobya nk'uko tuvuga ngo uriya ari kubivuga nawe tukamuhanikura nuvuga ngo uwubaka n'usenya bose tukaba netre hagati y'igihugu nagira ngo nk'abanyarwanda tugomba gufata uruhande ubu ngubu tukavuga ngo hari ibyo twiyemeje ubumwe bw'abanyarwanda kurwanya ingengabitekerezo ya jenoside iterambere ry'igihugu icyo kintu ukagifungira ukavuga ati nicyo ndimo wa wundi uri ku ruhande tugahaguruka tukamurwanya nicyo nashaka kuvuga media yacu nihaguruke bivuye ngo turi mu nzira yo kubaka cyangwa turi mu nzira yo gusenya naho uvuze ngo ndi hagati ntabwo byaba bigenda hari akantu nkunda cyane ka Pax Press kavuga ko abanyamakuru ka dire sans nuire ugomba kuvuga ariko kandi udasenya uri umunyamakuru ukavuga usenya noneho guha urubuga usenya niko kuvuga ubundi itangazamakuru iyo wahaye urubuga umuntu usenya uba wavuze buryo watumye avuga wamuhaye umuyoboro wo gusenya ariko se gata hari ukurimo kumva cyangwa se kwifuza uko igihe itangazamakuru ryakora ubundi iyo urebye ibihe byatambutse tubaza tuvuga kwibuka ko 2025 ubundi ubona itangazamakuru nari byitwaramo gute mu bihe byatambutse ku buryo uyu munsi noneho waba hemefye itangazamakuru ryacu ndashima cyane ariko turacyari roko kandi mu Rwanda ibintu birasobanutse nuko ruroko rurasobanutse ariko u Rwanda ntabwo cyane muri media isi nta iyo umuntu ashyize ikintu kuri YouTube cyangwa kuri Twitter cyangwa kuri iki nta mupaka nta frequency kigira ngo mahana cyangwa mu televiziyo bikoresha icyo nshaka kuvuga noneho turashaka kubona abanyamakuru bacu bafashe uruhande bavuze ngo niba umuntu yavugira ikintu muri Amerika y'Amajyepfo niyo yakivugira muri akoresheje imbuga nkoranyambaga cyangwa se uburyo bwa nawe niba mpamvu nshaka kuvuga ngo twerekane difference abanyarwanda bongere babone itangazamakuru nk'ikintu gitanga ubuzima ikintu kivuga kubaho ubwo nabivuze no mu madini nuko no muri civil society nuko za PSF nuko nguko nagira ngo tutazavuga ngo turi netre ariko mu kuba netre tunashesheka kugira ngo umuntu ashobora no guceceka kubona ikibi kiri kuba nabyo ushobora gusanga nabwo uri kwica icyo nashaka kuvuga isohokemo dufata uruhande ariko uri positive icyo mbona Valante yigeze gukomoza ku kintu kijyanye yakavuzeho ntiyagatindaho ati uruhare rw'amadini bagahura bakiyeza buriya muri ziriya gahunda zo gushyiraho ibiganiro mu byiciro byihariye njye mbona nkaho cya kigereranyo wahoze utubwira cya CNLG yashyize hanze nibwo tugiye kubona ko bya bintu ari ukuri niba imiryango itegamiye kuri leta n'amadini bagiye guhura ntekereza ko bazahura idini rivuga riti njyewe idini nagize uruhe ruhare muri jenoside yakorewe abatutsi none se nkwiriye kugira uruhe noneho kugira ngo nyirandure burundu umuryango utegamiye kuri leta ese nta munyarwanda waje ntakira nkamusigarira nkagenda
uyu munsi uyu muntu noneho ndamufasha nte nyuma y'iki cyunamo nyuma y'ibi biganiro bihinduye nyuma yo kwibuka nibwo ngewe nzabona ko ririya janisha rya CNLG rimeze neza ahangaha niho hageze ngo turebe ko kwibuka ari umuco nk'uko Gatari yahoze abivuga turebe ko buri munyarwanda byiyumvamo kandi nyine nk'uko Gatari yavuze uruhare rwacu nk'abanyamakuru ni ibiganiro ni uguhura n'umuturage ukamubaza ese muri aya masaha utagiye kwibuka uhugiye mu biki uratekereza iki mu mutima wawe erega wabaza umuturage uti muri aya masaha mu gihe warumenyereye ko tariki ya 9 wagiye mu kiganiro nko muri aka kanya nko mu masaha 9 kubera iki utagiyeyo ubu noneho utagiyeyo urumva utekereza iki ahangaha niho tuzarebera tuvuge tuti ese kwibuka koko ni umuco cyangwa ni itegeko ndatekereza ko ariko bigiye kugenda ahubwo nkongera akantu gato dukurikije ko ino gahunda yo kwibuka ipanze nta munsi n'umwe abantu batazibuka muri minsi kubera ko nimba ari PSF urugero wabikorera ku giti cyabo amushobora n'ibibukira mu karere runaka cyangwa mu murenge runaka bazatumira n'abaturage batuyeho nimba ari amadini azatumira abacuruzi batuyeho ngaho ahubwo ni ugushyigikirana biriya bibiri byavuzwe ni ibizabera muri community hagati ariko haza abanyamakuru n'umwuka muzibuka mwenyine ntabwo bishoboka muzatumira abandi bantu ariko ntitubifatire ku rwego rw'igihugu bijye hasi uvuga ngo ntiyamabitse yo goma tuvuga ngo abanyamakuru bazibuka ko muzahamagara abanyamakuru bose bakaza ikintu kwibuka cyangwa se nimba n'amaradiyo hirya no hino n'abandi bazibuka nuko rero ko hari ukuntu uzagenda dushyigikirana ugasanga wibutse iminsi ibiri rwose bizanarenga ijana izagera abantu usanga buri munsi ufite gahunda yo kujya kwibuka ntabwo twafata ko ahubwo uwo muturage yenda ese nibibuka hari abacuruzi bibutse wenda ari umwarimu bakamutumira afite umwanya azajya cyangwa ntabwo azajya iki ni cyacu rwose kibazo twiye kugaruka ku kintu kijyanye na business cyangwa se imirimo itunga abantu ku gihe cya buri munsi cyo kugira ngo ariko nyuma y'imyaka 25 reka turebe abantu ni ngombwa abantu bagombye no kureba ese nyuma y'ibiganiro nyuma y'ibikorwa bindi abantu bagomba gukura bakagira ubuzima bwabo CNLG ifite ubutumwa itanga hanyuma nyuma yayo ndaza no kugira ngo hari abaturage nabo twaganiriye ko abaturage baratwumva hirya no hino no mukanya turaza no kuba ijambo nabo ariko reka tubanze twumve CNLG ivuga iki kuri iki kintu kijyanye nuko kuko twaba tuvuga ngo hari abafitiye umwanya ababishoboye kandi business zakomeze zimwe na zimwe wabikomoje ibyo gwenda kuba abantu bakwidagadura bizahagarara reka twumve icyo CNLG bivugaho hanyuma twumve n'abaturage uko babibona tubone kugaruka hano muri studio ariko nanabijyanisha n'icyo yavuze atese ati birebana na za salon de coiffure ndetse n'imiziki nyiramwabonye mu kanya ndiho ndwana na telefone yanjye nayo ndiho mfungura itegeko rigenga umuhango wo kwibuka n'imitunganyirize y'inzibutso kugira ngo mbasomere icyo riteganya ingingo ya 9 y'itegeko rigenga igikorwa cyo kwibuka ivuga gutya imyitwarire mu gihe cyo kwibuka mu cyumweru cy'icyunamo ibikorwa byose birebana no kwishimisha n'ibyidagaduro birabujijwe mu gihe cyo kwibuka ibikorwa byavuzwe mu gika cya mbere cy'ingingo bibujijwe gukorerwa aho imihango yo kwibuka yabereye kugira ngo iri tegeko riri clear riravuga ko icyumweru cy'icyunamo ni iki icyumweru cy'icyunamo ni ya minsi 7 abanyarwanda bafata by'umwihariko mu gutekereza kuri jenoside yakorewe abatutsi ni ukuvuga kuva ku itariki 7 kugeza kuri 13 z'ukwa kane icyo nicyo cyumweru cy'icyunamo ari no ry'itegeko rivuga ko ibikorwa byose birebana no kwishimisha n'imyidagaduro birabujijwe icyo binasobanuye rero bisobanuye ko muri cya gihe cy'ibiganiro abafite utubari bo bazafunga birumvikana kuko birarebana n'ibi bikorwa byo kwishimisha ntabwo tubari turi muri za business zemerewe kuba zakora ku itegeko rirabibuza ariko ucuruza ufite supermarket ufite garage ufite ibyo bikorwa byose bimutunga yabikora ariko
twumvikane akanashishikariza n'abakozi nanabisobanuye hakagira abakozi bamwe bajya mu biganiro n'abandi basigara bakora imirimo kuko ni cyo nakomeje gutsindagira intambwe u Rwanda rumaze gutera n'indende gukomeza kuzana abaturage ku ngufu ku gahato ntabwo ari byo reka ubuzima bukomeze ibitunza abantu igihugu gikomeze kiteza imbere ariko no kwitabira ibiganiro bibeho ntabwo rero nigeze mvuga ngo ibiganiro birahagaze icyo gihe ari ukubihagarika nta nubwo twakwirwa tubitegura ngo hagire n'amahugurwa ariho abitangirwa hariya nabajije Valentin Tesa ati icyo cyemezo cyafashwe n'ahandi ati ni guverinoma ni ubwumvikane bwavuye ku nzego zitandukanye igikorwa kirebana no kwibuka jenoside yakorewe abatutsi ntigitegurwa n'urwego rumwe yego CNLG ikora coordination ariko hari inzego nyinshi cyane zo mu buyobozi bw'iki gihugu zibigiramo uruhare ziyobowe na Minisiteri y'Ubutabera ndetse na Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga kubera yuko niyo ibirebana n'ibikorwa biri mu mahanga izo nzego zose rero zirahura n'izindi n'iz'urubyiruko iz'ubuzima zigahura no kwa Minisitiri w'Intebe inzego zose zirahura zikabiganiraho consultation zikaba noneho zikemeza umurongo ukwiye bitewe n'aho igihugu kigeze binatewe kandi n'ibibazo dufite ubwo ndanahita nanakomerezaho iki kirebana n'ingengabitekerezo ya jenoside nubwo imibare ntayizanye ariko ni ikibazo cyagabanutse cyane ndahera ku bushakashatsi muzi twanabagejejeho CNLG yakoze twawutangaje hashize imyaka 2 bwari bugamije kugaragaza imyifatire imiterere y'ingengabitekerezo ya jenoside mu myaka 20 ishize kuva 1994 kugeza 2015 byagaragaje ko ingengabitekerezo ya jenoside yagabanutseho 87 n'ibice 3%. Ni umubare munini. Ibyo kandi byagiye bituruka ku mpamvu nyinshi hari cyane politika nziza leta yashyizeho ya good governance inayo bifitemo uruhare runini rugaragara. Twagiye dukorana n'izisesengura y'imanza zinjira mu nkiko ukareba umubare urugero umubare w'imanza zinjira ukabona uragabanuka ariko n'ubukana bw'ibyaha by'ingengabitekerezo ya jenoside ubu ngubu abigaragayeho usanga kenshi ari amagambo baba bavuze ntabwo kibona mu bya bikorwa byo kwica byo gutoteza n'ibyaha bito icyo cyose ni za indicators zerekana ko ingengabitekerezo ya jenoside igenda igabanuka n'imyumvire y'abaturage yarahinduye ari nayo mpamvu rero tugomba no kujyana n'iyo myumvire y'abaturage yahindutse ku buryo n'ibikorwa byo kwibuka byo kwitabira ibiganiro dukangurira abaturage kubizamo hatabayemo gushyiramo ikiboko murakoze. Ni Dr Bizimana Jean Baptiste ni umuyobozi wa CNLG cyangwa se komisiyo y'igihugu kurwanya Jean Damascene komisiyo kurwanya jenoside aravuga kuri ibi byose aravuga ati nta mpamvu y'ikiboko nta mpamvu twabigarutseho cyane ariko muri igihe cy'icyunamo nahoze nganira n'abantu nyuma ya kiriya kiganiro twagiranye n'abanyamakuru n'umuyobozi wa CNLG hari buriya abanyamakuru tugira amatwi niba twari kuyareka simbizi nahoze umuntu aramuvuza ngo ariko muziko icyunamo kizaba tugiye muri quart de finale ya Champions League abanyarwanda bagitekereza bityo Champions League tuzabigenza gute tuzayihuza gute n'icyunamo nta bantu biganira sinzi ukuntu agiye gutya numva mbitaye mu gutwi uyu munsi birashoboka ko yahoze avuga ati mu buryo bwo kureba no kureba abantu ariko hari n'abandi Valentin ngo icyunamo kijya kiba nk'ibyo uvuze nka Champions League akabona ntabwo azayireba agakatisha itike akajya nka Kampala akamara icyo cyumweru ameze neza akazaba agaruka ikindi gihe iki ngiki mbaye ukibona ute iki kintu ukuntu nkibona nibyo bya bindi nahoze mvuga kwibuka ni umuco sibyo niba hariho gahunda yo kwibuka wa mugani wa dogiteri nta kiboko gihari ese uriya muntu uyu munsi nahoze mvuga nti ibyo abanyarwanda batekereza burya biba mu mitima kandi baravuga ngo akari ku mutima kajya gasesekara no ku munwa niho tugiye kurebera tukareba tukavuga tuti ese muri iki gihe cyo kwibuka
nta tegeko riri hejuru y'umuntu ngo kingo ujye mu biganiro cyangwa se funga televiziyo yawe uhindure shene ushyire ahandi. Aha niho tugiye kurebera. Noneho nyuma y'icyunamo nibwo tuzavuga tuti abanyarwanda hari ahandi hantu twageze ho reka mbyite kwibwiriza. Ho kwibwiriza ko kumenya gutanga uburemere hagati ya Champions League n'icyunamo. Urumva? Aha niho navuga ngo tugiye kurebera imyumvire y'abantu aho igeze. Niba azahitamo League, niba azahitamo kwibuka. Ndimo ndategura kare nauzingane n'abantu mu rugo wanjye. Maraze twaje ngo ngo abantu bazajyayo ngo ubushake niyo hajye babiri no kuvuga uti nibo tuzarebera. Niho tugiye kubirebera. Umuntu umwe narindi kumwe na ba petit frère n'abandi bantu twari kumwe mu rugo ngate tigiye utekereza ko mudugudu azajya kubona akabona haje abantu babiri hanyuma kabyihorera ati buri abandugudu twazabigeze ko byagenda kose. Iki cyo abantu bagomba kwitwara mu gute kuko ni nabyo ya buryo turebe imyumvire y'abanyarwanda uko byagenze ariko nanone ya nicyo kintu cyo kuvuga ati mwana yanjye bajya kubona mu mudugudu wanjye haje babiri kubera ko rero ifite ubushake cyangwa batatu nzabyitwara no guteranya nka mudugudu. Abayobozi babyitwaremo gute cyane bari abantu begera abaturage ba mudugudu nzego z'umutekano etc. Abayobozi uko mbona bakwiye kubyitwaramo nk'ubejo habaye umuganda. Urumva? Kwigisha no guhozaho. Buriya abayobozi bakimara kumenya ko izi gahunda z'icyunamo z'ibiganiro zahindutse bagombye kuba baratangiye kunyura mu baturage bazibamenyesha. Umuturage akaba yicaye azi ko ku itariki 10 saa 9 ku itariki 7 saa 3 hari ikiganiro mu mudugudu wanjye. Ese ko nta gitsure kizanshyirwaho nkwiriye kucyitabira. Mudugudu yagombye kuba ubu ngubu arimo yifashishije iriya komite bakorana mu rwego rw'umudugudu. Izi nama, imigoroba y'ababyeyi, inama nyinshi zigiye zihuje abantu, abanyerondo. Buriya nabonye abantu bashinzwe irondo mbere yuko bajya mu kazi babanza guhurira ahantu. Uriya muntu rero ushinzwe umutekano mu mudugudu yagombye bari abantu nabo kubabwira uko gahunda zimeze. Kabwira atari ko mubyibuke ko mu cyumweru cy'icyunamo dufite ibiganiro bibiri tuzitabira ku itariki zinizi. Hanyuma namwe niba ufite umugore, niba ufite abana, niba ufite bene wanyu ugende ubasobanurire. Ntekereza ko ari uko abayobozi bagombye kuba barimo kwitwara muri iyi minsi twegereza iki cyumweru bagenda bakangura abaturage buhoro buhoro. Noneho tukazajya kugeza ku itariki 7 umuturage abizi neza ko nta gahato kazamushyirwaho ariko nanone agomba kwitabira gahunda zo mu mudugudu. Ndumva ari uko nguko mbibona. Reka noneho tubona ku musozo hari n'abaturage ni bake tumo twagiye tuganira ko abaturage bo iyi message bajya kumva mu itangazamakuru kuko nuko nabivuze ni ikiganiro cyabaye kigiranwa n'itangazamakuru abanyamakuru inshingano bazivuze dufite kubitangaza abantu bakabyumva. Ese abaturage bo babyakiriye gute ku banga bw'inyuma reka badushireho n'abaturage hanyuma niba hari n'abari kuri telefone bashobora kuduha ibitekerezo ngira ngo hari n'abaduhaye ibitekerezo byanditse n'ama message nabyo twaza kubisoma ariko reka twumve none abaturage bo none nyuma y'ibi byose abaturage mwe babyumva gute. Kwibuka hari abantu babifataga nko kujya mu misa nyine ari ibintu biri aho batabiha agaciro cyane. Noneho ugasanga bashaka kubyitwaza ugasanga umuntu asibye n'akazi ntago ari gukora ikintu gituma yiteza imbere kuko iyo utiteza imbere udatekereza hazaza hawe nibwo utangira kugira n'ibitekerezo bibi by'ingengabitekerezo. Ibyo bitekerezo byica sosiyete y'abanyarwanda. Aha ngaho ubwo bizaba ari uburyo bwiza bwo kunabona imyumvire ukigero abanyarwanda imyumvire yabigezeho ukamenya ese uyu muntu
afata gute biriya bikorwa bibi byabaye mu gihe cya jenoside, abitekerezaho iki, abibona mu rwego rungana iki? Kuko akenshi nimba iyo wafasha abantu ku ngufu ukababwira ati mujye mu bintu wabategetse ari itegeko, twese tuzi ko itegeko ni ukunyura muri uno muhanda, uyu muhanda ntabwo bajya bawunyuramo, abantu bose bawunyuramo kuko nyine ari itegeko. Ariko iyo uhaye abantu ukabaha uburenganzira bwo guhitamo kuwunyuramo cyangwa kutawunyuramo, ni gute ubona icyo batekereza? Kuko nta kamaro byaba bimaze kumara imyaka 1000 wibuka ikintu ariko ari itegeko. Hari umuntu baba babikora gusa kuko nuko nyine umuntu ashobora kuvuga ati ndajya mu misa kugira ngo mu rugo nyine bambone, cyangwa bene wacu batavuga ngo narapfuye, ngo nago nabaye umupagane, ariko mu mutima wawe atari cyo kirimo. Ariko numva ikintu cyaba cyiza nk'ibyo bintu, kubera ko bitakiri itegeko, aho ngaho niho none uzabona ati nimba ari nko mu mudugudu akabona haje abantu babiri, nibwo uzahita utekereza abantu bari mu mudugudu bafite imyumvire iri ku kigero kingana iki, ni iki batekereza ku bijyanye no kwibuka, ni iki batekereza nk'ibikorwa bibi byabaye muri jenoside, ese babitekereza iki? Aho ngaho niho ndakeka niho nk'ubuyobozi buzabona isura y'abaturage babona ibyo bikorwa byo kwibuka, hanyuma bakamenya ati imbaraga turazishira aha ngaha, cyangwa ikigero tugezeho ni ikigero cyiza gitanga icyizere ko u Rwanda rutashobora kongera gusubira mu mateka mabi nk'ariya. Ntabwo kujya kwibuka jenoside ntabwo ari, navuga ko ntabwo ari agahato, ni inshingano ya buri munyarwanda wese, ni inshingano ya buri muntu wese utuye muri iki gihugu cy'u Rwanda, yaba umunyarwanda yaba n'umunyamahanga, kuko ni uguha agaciro abacu bazize jenoside. Nkumva ko nta gahato karimo rwose habe na gato. Ku ruhare rumwe ni byiza kwibuka, kuko turibuka ko nk'abantu benshi batari bari muri genocide bacyokira nk'abana. Ni byiza ko ubu ngubu tumenya amateka, so iyo tumvishe biriya biganiro tumenya ibyabaye. Ahantu hakwiriye gushyirwa imbaraga, nkeka ko byagakwiye ibintu kuba ibintu biteguwe. Nk'urugero, iyo urebye nko mu midugudu akenshi ubona ko ari ibintu bifatiweho, abantu baba bafite nk'ibiganiro baza gusa batazi ngo gahunda iratangira gutya irakomereza kuri ibi. Noneho n'ikindi, haba hari urubyiruko rutigeze ruyibona na gatoya. Hari igihe rero umuntu avuga asa nk'aho ari kubibwira abantu basanzwe babizi, ku buryo umuntu atamenya ngo ese ibintu bari kuvuga ni ibiki, kuko abantu benshi, nk'urugero nkanjye navutse nyuma ya jenoside, urumva rero utansobanurira jenoside ni igiki, ubundi jenoside yitwa jenoside, byahereye ku kiba, byavuye hehe. Hari igihe ibyo biganiro bikaba nko kuri televiziyo, ariko njye nta bushobozi mfite bwo kuba nayireba cyangwa mfite umwanya muke wo kuyireba. Ariko nko mu mudugudu iyo ibyo biganiro byabaye mba mpari. Ibyo mbona byarushaho kunozwa no gushishikariza no kugira ubwiyunge mu bantu, nk'abanyarwanda tukibagirwa amateka, twaheranywe n'amateka, tukabireka, tukababarirana, tukongera tukiyunga. Ntekereza ko ukurikije nabikoze mbishaka kugira ngo urebe ibitekerezo abaturage baduhaye. Ahangaha twarazengurutse mu turere tugira ngo turebe, ntawe bitandukaniye n'ibyo abatumirwa dufite baduhaye. Uriya nayo ngiye kuvuga ngo ni umwana, uriya muntu aravuga ati njye navutse nyuma ya jenoside, ariko urumva ibyo avuga ati ariko reka turebe niba bashaka bazaza ari babiri, ngo bizatwereka noneho umudugudu uko bimeze. Hari n'abandi bagiye bandika ibitekerezo ku butumwa bugufi. Uyu yitwa Sabato mu Rusenyi ku Mubuga, ati mwiriweho neza, ati impinduka ku myiteguro yo kwibuka abacu bazize jenoside yakorewe abatutsi ziragaragara kuko ntawe nkatwe ku Mubuga tuzarushaho kwegera cyane abacitse ku icumu, maze tubahumurize, nitwe bafite bo kubahumuriza no kubakomeza. Kandi mbikuye ku mutima nsabye abaturage bamwe na bamwe bakirangwa n'ingengabitekerezo ya jenoside ko baceceka burundu bakareka kudusubiza aho twavuye. Ndati nyumva izi mpinduka nabanje kumva ari uguha agaciro gake kwibuka jenoside, ariko uko mukomeza kubisobanura ngenda ndushaho kubyumva, ahubwo naje gusanga ari byiza. Dukunde Yezu Nshoza Albert ati ndi mu Rutsiro, twiteguye neza, nibutsa abanyarwanda kwitwararika kugira ngo dusubize agaciro abacu bazize jenoside yakorewe abatutsi, twirinda
ngengabitekerezo iyo ari yo yose. Ganza Lazaro Titan ati mperereye Gatsibo ndabakurikiye cyane, ni byiza ko abanyarwanda twitegura gahunda yo kwibuka abacu bazize jenoside ku nshuro ya 25 ubwo no kwibuka ku nshuro ya 25 kandi ko izo mpinduka zihagaragara zashyizweho na leta, twiteze ko zizagera ku musaruro mwiza. Ngira ngo abantu benshi ubutumwa bwabo buragenda buzingira kuri iki ko barushaho kugenda bumva kwibuka icyo ari cyo n'ibyo basabwa muri iki cyumweru cyo kwibuka. Amasaha yadutanze ariko niba ari muri telefone twamwakira mbere ko tunasoza cyangwa se tugaruka muri studio kugira ngo twumve ari muri telefone twamwakira umwe cyangwa babiri. Yego mwiriwe neza. Mwiriwe nitwa Nizeremye ndi Musanze mu Gataraga. Yego Nizeremye, mbere na mbere mbashimire ko iki kiganiro mwateguye kuko ni benshi cyafashije cyumva iyi gahunda ndetse nibaza ije yihuze cyangwa se izicere kuko hari abantu benshi bo bazi ko abantu bose mu midugudu iyi gahunda bayizi. Nicyo kibazo ndetse nibaza naho iyi gahunda irateguye yo ni nziza, ahubwo ikibazo ndetse nibaza ni kuko usanga kenshi na kenshi mu midugudu yo hasi hari abantu benshi batazi ko izo gahunda zahindutse. Iwe na turacyafite icyumweru, icyo bakongera ni uko bakomeza kubyamamaza cyane kugira ngo abantu bari hirya no hino mu midugudu babimenye. Murakoze cyane. Sinzi niba ari nawe twamwakira ariko ni iminota yatujyanye, niba ari nawe twamwakira kugira ngo dusoze. Okay. Birumvikana bya byose nagira mu gusoza rero dufite mu munota umwe wenda reka mpere kuri Imbabazi. Uyu munsi reka message wumva kuri uri umunyamakuru ariko uri n'umunyarwandakazi. Yego. Ubutumwa ubona ushaka guha abantu kuko umunsi ni tariki 31 ejo ni itariki ya mbere y'ukwezi kwa kane ni ukwezi kw'amateka ku banyarwanda. Message cyangwa se ubutumwa abanyarwanda n'ubu. Ubutumwa nihuse ntabwo njya kure y'uriya muntu uhamagaye. Wa mugani birashoboka ko mu mudugudu hari imidugudu yo hasi bataramenya izi mpinduka zabaye. Ubutumwa buhari rero ni uruhare rw'abayobozi gusobanurira abaturage izi mpinduka, noneho banabagaragariza ko kwibuka bikwiriye kuba umuco kurusha kuba itegeko. Murakoze. Ubutumwa bwa mbere no gushima yaba ari urubuga mwaduhaye, ariko hari ikintu mwavuze mu kareba bati hari abantu bazahunga igihugu kubera ko tugiye kwibuka cyangwa se atazabona aho arebera amazi kubera ko cyangwa yumva ushobora kubyumva ukundi, ariko twe nk'abasire ku cyumba turabishima. Niba ashaka no kureba match ntazayirebere mu ruhame, ntazayumve ku Isango Star cyangwa ku yindi radio cyangwa kuri radio y'igihugu. Niba ashaka ibyo ashaka byose byo kwishimisha ntazabibonere mu Rwanda mu buryo buri mu ruhame. Niba ushaka kureba match ushobora kujya mu cyumba cyawe kwifungirana kubera ukunda match ukayireba, ariko icyaba kibabaje ni uko ngwani nk'akabari kayerekanye. Icyaba kibabaje nk'umubare nka radio yabuze umupira mu gihe cy'unawe. Nagira ngo nawe byumve yuko mu Rwanda hari igihe cyihariye. Niba ushaka kunyaruka ukajya Uganda ukamara kimwe ukagaruka itsope nta kibazo, n'undi uzagenda nuko ntacyo azaba yibuka. Urumva ibyo nacyo twagifataho umwanzuro ati azagenda, ariko ufite icyo yibuka afite uko azabigenza akaba ari kumwe n'abandi. Icyo rero numva yuko azaganira n'umutima nama ngira ngo no gukoresha umutima nama. Nagira ngo icyo nshima rero nuko nta rubuga rwo kwidagadura ruzaba ruri mu Rwanda muri iyo minsi. Icyo ni ikintu twashima cyane. Icyo rero mwajya muvuga nuko mbere natangiye mpakana ko nta mpinduka zabaye, nubwo mbere nyuma yo kubyara kumenya mbisubiremo nta mpinduka zabaye, ahubwo icyo tugiye kureba nuko tugiye kureba ko kwibuka byabaye umuco. Yego. Mu rugo niko ubundi baza imigoroba y'ababyeyi bo mu midugudu yari icyo nawe ndibaza ko ifite ibizaganiraho bitandukanye n'ibyo yaganira mu banyamakuru nuko mu madini nuko mu kazi nuko mu buzima bwacu bwa buri munsi mu ngo. Numva rero yuko tugiye kwibuka. Icyo nasaba n'ubwo nashenda navuga icyo sobezaho nuko abazi ku cyumba bakwibuka bakomeye, umuryango nyarwanda bakwibuka mu bumwe no kwiyubaka. Icyo rongera gusaba noneho nuko cyane cyane abanyamakuru turenga imbibi. Mu Rwanda ibintu bimeze neza pe 100%, ariko uragera gutya wareba hanze y'u Rwanda, ukireba u Rwanda ugiye Burundi, ukireba u Rwanda ugiye Kongo, ukireba ugiye Kongo, Uganda, ugasanga abantu bari mu rujijo. So itangazamakuru ntabwo ko twari impuruza
yo kurenga imbibi mukabwira isukuri n'ibyiza bikorwa mu Rwanda. aha ntabwo igihe kitwemereye ariko kandi kiranahagije ngira ngo ibyinshi byavuzwe mwumvise ubutumwa bwatanzwe na komisiyo y'igihugu kurwanya jenoside mwumvise abatumirwa twari dufite hano muri studio reka nshimire cyane Egide Gatari ni umuyobozi w'ishyirahamwe ry'abahoze ari abanyeshuri barokotse jenoside ndetse birumvikana GALG hari na ALG abanyeshuri bari hirya no hino ariko hari n'abarokotse jenoside hirya no hino hari abanyarwanda muri rusange. Egide wakoze cyane kwitabira ikiganiro cyacu. Dorothy Mbabazi ni umunyamakuru mugenzi wacu iyi kiganiro ni urubuga rw'itangazamakuru tugira umwanya wo kugira ngo duhe umwanya abanyamakuru nabo turebe uko abanyamakuru natwe dufite umwanya munini ngira ngo murumva ko mu butumwa butanzwe harimo n'impuruza babyise impuruza y'itangazamakuru. Abanyamakuru rero mwadukurikiye mufite umwanya ukomeye cyangwa se no gufatanya n'inzego z'ibanze n'inzego zegereye abaturage kugira ngo abanyarwanda bamenye ibigomba kuba muri iki cyumweru. Dorothy nawe wakoze cyane. Mwakoze namwe. Ine wakoze cyane nawe kwitabira iki kiganiro no kukiyobora. Mwakoze cyane nawe. Anne Marie niwe mwiza niwe urutuye mu kiganiro ndashimira itsinda rikomeye cyangwa se itsinda rigari ry'abanyamakuru ndetse n'abatekinisiye badufashije na Valentin Umuhire. Reka tuzongere ku cyumweru gitaha zaba ku itariki karindwi nibwo icyumweru cyo kwibuka kigiye gutangira ariko abantu barusheho kwitegura abantu barusheho kugira ngo baganire abantu babiganireho. Egide avuze ikintu gikomeye mu kanya mbere yo gusoza wenda ntabwo nakibaza niba wumva kureba Champions League ari byo wumva yisemo itsoke ariko birebera ahandi hatari ushobora no kugushaka kubireba ariko umwana adashaka kubireba ibyo byose ni amahitamo y'umuntu. Mwakoze rero tuzongere ubutaha. Urubuga rw'itangazamakuru ni ikiganiro gicukumbura amwe mu makuru yatangajwe mu binyamakuru binyuranye mu Rwanda no hakurya y'amazi. Uru ni urubuga abanyamakuru batangiramo ibitekerezo hagamijwe gukora itangazamakuru byubaka. Urubuga rw'itangazamakuru umusanzu mu itangazamakuru ry'umwuga.